Ibi bintu byabaye bigatuma twegura mikoro kugira ngo tubivugeho. Byatangiye ku tariki 7 z'ukwezi kwa munani mu mwaka wa 2025, ubwo uyu mugabo witwa Mitsutsu yari yiteguye kurira urubyiniro rwa Gen-Z Comedy, cyangwa se iseka rusange riba kabiri mu kwezi. Yabanje kwegera uwitwa Pirate, nawe ufite impano nziza cyane y'urwenya, ugira n'udushya dutandukanye. Bibiliya ya Pirate, umugeni wa Pirate, umuyobozi wa Pirate, ndetse n'utundi dushya dutandukanye agenda acishaho. Uwo mugabo witwa Mitsutsu yaramubajije ati: "Ese hari igihe ibintu wateguye bishobora kukubana byinshi, maze n'umwanya ukaba muke, bikaba ngombwa ko baguhagarika ku rubyiniro?" Undi nawe aramusubiza ati: "Oya, niyo waba ufite ibiramara isaha barakureka ukabirangiza rwose, nta kibazo." Noneho biza gutungura benshi hanyuma y'uko Mitsutsu ariwe wari usigaye wenyine ugomba guperforminga muri ako kanya, ubwo yari yiteguye gukora scène ya nyuma yo yari yiteze ko aranabakoma, maze mikorofone barazikupa, amatara barayazimya, agwa mu kangaratete. Gusa akiri mu kantu yari yatawemo n'ibyo yari bimaze kumubaho muri ako kanya, yumva ijwi rya Melissa rivuga riti: "Uracururiza mu iduka ryanjye," bitewe n'uko Mitsutsu yari yamamarije abantu harimo uwitwa Rujama Phones Shop, Sana Energy Drink ndetse na Panda Milk Cake. Hanyuma ibi byose murimo mwumva mukabitegurirwa kandi mukabigezwaho nanjye Joseph Bugingo, naho iyi channel yacu ikitwa Bugingo Empire. Gusa nimba utarakora subscribe, kanda subscribe, ufungure n'inzogera kugira ngo ibiganiro byacu tujye dukora bijye bikugeraho buri kanya. Ikaze muri iki kiganiro. Ibi byose umaze kumva, kugira ngo bitaza kukuvangavanga, reka ikiganiro cyacu cy'uyu munsi tugitangirire ahangaha. Uyu ni Mitsutsu, akaba akora umwuga wo gukina filime z'urwenya, muri make ni umunyarwenya ukaze cyane. Naho uyu akaba yitwa Melissa, akaba nyiri Gen-Z Comedy. Ibi byose ugiye kumva byatangiye ku itariki 7 z'ukwezi kwa munani muri uyu mwaka wa 2023. Gusa hanyuma bukeye bwaho, Mitsutsu azindukira kuri YouTube channel ye yitwa Mitsutsu Comedy. Ubwo hari ku itariki 8 z'ukwezi kwa munani muri uyu mwaka. Akimara kuzindukira kuri iyo channel ye, akora video ivuga neza neza ibyamubayeho n'icyabiteye, maze abiburira umwanzuro, aravuga ati: "Kugeza na n'ubu ntabwo nzi ikintu dupfa ku buryo wankorera biriya bintu." Ati: "Ndagusabye rwose, ubutaha uzandeke scène yanjye nyirangize." Ibi ngibi ugiye kumva ni urugendo yanyuzemo kugira ngo yisange muri sinema nyarwanda, akaba amaze kuba ubukombe muri uruganda rwa sinema, yaba hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Nyuma yo gusoza segonderi rero, Mitsutsu yerekeje mu bijyanye n'ubushoferi bwo gutwara imodoka. Hanyuma abonye ko bitari kumukundira, aragaruka yibera umumotari, akavuga ko ari nako kazi kamunyuze mu gihe kitarambiranye yakamazemo, ari nako kagize uruhare runini cyane kugira ngo yisange muri uru ruganda rwa sinema. Uti guteze? Ubwo yakoraga akazi ko gutwara moto, yahuye n'uwitwa Nyagiso, maze amutwara kuri moto ye, maze anamubaza uburyo yakitwara kugira ngo yinjire mu ruganda rwa sinema. Maze Nyagiso nawe amubera umwana mwiza, amubwira byose, maze Mitsutsu nawe ahita abyinjiramo n'imbaraga ze zose, yitwara nk'umunyarwenya twese tuzi. Akenshi wasanga akina amashusho y'umukara gusa, yitwa Charles Chaplin. Muri uko gutangira kwe rero, comedy ze nyinshi ni Nyagiso wazimwandikiraga, bitewe n'uko ntabwo yari azi ibyo gukina comedy ibyo ari byo, ntabwo yari yakabisobanukiwe neza mbese muri make. Maze Nyagiso amuba hafi cyane, amuha ubufasha bugiye butandukanye. Naho ku byerekeye ingofero, Agakoti gato, ishati nini y'amata, ipantaro nini y'ipate, neza neza ni mu isura y'uwitwa Charles Chaplin. Impamvu yatumye akurikiza uyu mugabo ni ukubera ko filime ze zarebwaga cyane, kandi uyu mugabo akaba atakiriho, maze akabikora mu buryo bwo kugira ngo bamwibukiremo mu ishusho y'uwo mugabo. None se waba wibaza aho izina Mitsutsu ryavuye? Reka tubikuvire imuzi n'imuzingo. We yaragize ati: "Hari ahantu nabanaga n'Abagande, maze umuntu wahabaga agakunda kumbwira inkuru nziza z'umuntu witwaga Mitsutsu, wagiraga amagambo meza aryohereye cyane, maze bituma iryo zina ndikunda, none na n'ubu ndacyarikoresha." Hanyuma rero uyu ukaba ari nawo musozo w'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Turagushimiye wowe wakanze subscribe, turagushimiye kandi wowe watanze igitekerezo cyawe, turagushimiye wowe wakanze like. Mukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe, naho ubutaha Imana ibarinde.